umuntu ugutunze agukubita aryamye si na ngombwa kwa bahagaze ashobora no kubwira ngo unama ukazana itama agakubita kubera ko nta handi ufite wo kujya twabonye n'abayobozi hano bakomplaining bavuga ngo inkunga zerekejwe n'amananiza ako twigeze tubona hari umunsi ugeze wose bakavuga ngo twazivuyeho twaziretse tuvuga se ko amananiza yahagaze n'itangazamakuru tubwira ngo agenda setting theory of the press ugasanga nyine ibihugu bikomeye bisetingira agenda ibikenye kandi rege impamvu navuze ngo ntitubifate nk'aho ari ikibazo cyo kuvuga ngo na bazungu cyangwa bakomeye nuko niyo wabifata ukabimanuka bishyira kuri level yo muri quartier utuyeho uzabaza umuntu utuyehe ngo ntuyengo kwa mushimire bivuze iki ntago tuye mu nzu ya mushimire ntago ari umwana wa mushimire ariko aturanye na mushimire umukene iteka nyine umukire muturanye niwe umutagatifu umuntu amufata nk'umuntu urenze ariko nk'uwakumva wiherereye cyangwa nk'ahantu abandi bumva urimo kuvuga ku mukurambere wawe umusenga yafata kurimo gusenga amagini ndagushimiye kandi ndagusuhuje ukurikiye ukwezi TV muri aka kanya uri mu Rwanda mu bice by'igihugu bitandukanye cyangwa se uri no hakurya y'u Rwanda mu bihugu bigiye bitandukanye hirya no hino uyu munsi turi kumwe na Janvier Nshimiyumukiza cyangwa se Popote nk'uko bamwe bamuzi hari n'abazi Magufuli ni umunyamakuru wo kuri ibinyamakuru bitandukanye mu Rwanda si n'ubwa mbere tuganiriye kugeza ubu ngubu akorera ikitangazamakuru cy'Abadage Deutsche Welle hanyuma akaba nakorera Popote TV na popote.rw tugiye kuganira uretse kuba ari umunyamakuru akazi k'itangazamakuru kagiye gatuma abasha no kujya mu bihugu byinshi bitandukanye ariko nibyo atagezemo nk'umunyamakuru hari amakuru menshi agiye afite yuko isi muri rusange iteye nshaka ko tuganira u Rwanda nk'ibindi bihugu byinshi bya Afurika dufite ubwigenge ariko mu mboniye nk'uko wenda tusa kubibona haradusobanura ese ubwigenge dufite bungana gute ndabishingira cyane cyane ku buryo usanga hari ibyo twita ko twebwe ubwacu abanyafurika twebwe ubwacu abanyarwanda twikoloniza tufata abazungu nk'aho ari abantu bo mu rundi rwego ruhambaye mbere na mbere reka wenda mbanze nkwakire utubwire ishusho ubibonamo muri rusange ni iyihe murakoze cyane tunatangira n'arasohoza abantu mwese mukurikira Ukwezi TV banakone subscribe batarabikora ni bake batarabikora ni bake nakubwiza ukuri ko ari benshi ntabwo nzi ngo ni bangahe ariko miliyoni z'abanyarwanda ziri kuri zifite smartphone cyangwa zifite laptop ntabwo nzi ngo wasanze ufite percentage ingana gute okay babisoze babikore ikibazo rero bajije ni ikibazo kiri ubwigenge nibwira ko ari ibintu ntuza umugabo founding father of Tanzania bafite nk'umubyeyi w'igihugu witwa Julius Mwalimu Kambarage Nyerere yabwiraga abantu ngo muhaguruke dukore dutere imbere kuko ubwigenge muvuga ngo murafite ni uhuru wa bendera ati n'ubwigenge bwo kubona amadarapo amanitse umuyaga uhuha mukabona nyine ni idarapo ritandukanye n'ikintu n'indi myenda mwambara ariko independence you cannot be politically independent uvuge ngo ufite ubwigenge bwa politiki udafite ubwigenge mu bukungu nta kintu wishoboreye nibwira ko rero urugendo rwo kwigenga navuga ngo rurakomeza ruracyari hasi cyane ruracyari hasi byonyine we murumva hari akantu ko kuvuga ngo abantu wenda barishyiriraho ubuyobozi ugasanga iyo principle wenda bayemeranya ngo babwishyiriyeho nubwo ushobora gusanga wenda byitwa ko babwishyiriyeho n'urugero ahandi ugasanga nk'umuyobozi mu by'ukuri wari na mwiza nani cyapfa n'abaturage be kumva ngo yavuyeho wajya kureba ugasanga uburyo yavuyeho hari ahantu yari yakumye wenda rutendere ku nyungu z'abandi bo hanze wajya kumva ngo hari ibintu wari uvuze mu kanya ngo byo kuvuga ngo ibindi bihugu ujya mu gihugu giteye imbere uzasanga akenshi ntabwo ibihugu bikennye ntabwo bafata abantu bo muri ibyo bihugu nk'abantu bo kubaha cyangwa bo kuvuga ngo baba ariko waza mu bihugu bikennye ugasanga abo mu bihugu bikize bafashe nk'abantu tutumana ndetse usibye no kuvuga ngo wabigiyemo no muri ibyo bihugu ya hari ukuvuga ngo wagiye mu gihugu cy'abandi ukuntu bagufata hakaba no kuvuga ngo mu gihugu cyawe ho wowe uhafashwe gute noneho umunyamahanga we ahafashwe gute Icyo mu Rwanda turakihariye abanyamahanga mu Rwanda bari mu bantu ibihugu nabashije kugeramo byose iyo urebye abanyamahanga ukuntu tubafata
tubafata nk'abantu bahambaye ugenewe n'ukuntu bo dufata ibihugu twe kujya mu bihugu bikiza cyane bigeze Nairobi abantu bajya mu Nairobi barabizi ugenewe nka Nairobi kugira ngo uhabwe serivisi nziza byaba byiza uvuze igiswahili bakabona ko uri umwene gihugu wa Kenya kurenza ko wagenda ukavuga icyongereza bagakeka ko ushobora kuba umunyamahanga Nairobi ofite ngira ngo ni ibintu bijyanye n'ubushobozi bw'ibihugu cyangwa bw'abaturage kandi ubwo buryo iyo political aspect y'ikibazo ushaka wayikorana Nairobi ukayikora muri Amerika ukayikora mu Bushinwa ukayikora mu Rwanda ngiye mbona isa naho iri rusange ku bihugu byose kandi fata wowe n'umuturanyi wawe cyangwa isano iri hagati yawe nabo bita ngo bakadogo baba ndi badutekera mu rugo urebe isano mugirana uzasanga atari yo ntabwo itandukanye cyane n'isano igihugu gikize kigirana n'igihugu gikennye nubwo kadogo ashobora kuba yaraje mwaravuganye ko aje kukutekera wenda no gukoropa amasuku yo guteka ibintu nk'ibyo ariko hari akantu kazavuka niba ari akazigo kari kuri kaburimbo ubwirenyero kukazane ariko we ntabwo ashobora kubwira munyarukuza niki ni ukuvuga ngo abakire no muri karitsiye uzasanga umukire nta n'ubwenge bwinshi wenda afite bwo kuvuga ngo yatangiye igitekerezo ahantu hose avuze ijambo birumvikana baracurira sibyo ajya ahantu kubera ko barabizi neza ko ejo bazakenera kubaka agahanda kandi azamenamo menshi ahantu hose bazamutumira nta n'ikintu gifate kaje kuvuga nta mukino ubyina nabi nta mukire ubyina nabi nta mukire useka nabi mbese ibintu bya umukire ibyo byose bigatagatifuzwa umukene niyo yaba avuze ikintu gifatika ariko akaba nabi barafata ko nta n'ikintu yavuze cyangwa gitangira kuvuga bavuge ngo yarambiranye yusi iyo sano rero usangira hagati y'abakire n'abakene igihugu cyose wafata iyo population ukagishyiramo uzasanga ariko n'abantu b'ibihugu bikennye uraze niba umuntu yaje ukabuzi ko yaje mu gihugu cyawe kandi ukabuzi icyo gihugu kibatera inkunga baramufata nyine nk'abatabashyitse dufate nk'urugero wenda nkanga dufite n'amateka yihariye wenda hano mu Rwanda urajye kureba urebe hano usange twanyuze wenda nko muri genocide sibyo ibaye imyaka 2027 abayeho genocide akora abatutsi hano iwacu zakurikirane wumve nka za MTN ziza gushora amafaranga hano bageze 98 hari sosiyete iri gukoresha ikoranabuhanga rya hano zarya amatelefone tugendana ko kuvuga ngo urazana umuntu wo muri South Africa nubwo nabo bari bifite ibibazo byabo iwabo umubwire ngo igihugu kivuyemo genocide ngo agiye kugishora nk'amafaranga ntabwo aba yizeye umutekano wacyo ni ukuvuga ngo niba havuyemo nk'icyo ngicyo umuntu yaje ashora imari ye ugomba no kuyirindira umutekano kugira ngo ibyo yafunguye aticuze cyatumye abifungura akabifunga akagenda kandi ubwo ni ikintu kiri gutanga gifite inyungu ku baturage benshi ikoranabuhanga ugiye kureba ibintu nka niba u Rwanda ruvuze wenda ngo visit Rwanda kikaba ikintu kinini abaturage muze mushobora abakerarugendo mwese n'abashoramari muze Rwanda bakamwina amafaranga muri za Paris Saint Germain za Arsenal ngo bari kwamamaza ubukerarugendo bw'igihugu nubwo ngo you have to protect investments ziri muri icyo gihugu ku buryo umunyamahanga ataza gushora noneho iduka yafunguye bakari Uruganda bakamutera bakamusahura mu gihe ushobora gusanga investments umunyamerika akeneye mu by'ukuri iyo avuze ngo wenda visit the US hari ahandi hantu ari gutagetinga ku buryo ababizi neza ko abanyarwanda bari bwitabire ubwo bakajya gushora muri Amerika like nta n'amafaranga bafite wenda yo kujya gushorayo urugero so umunyarwanda uvuye aha ngaha ajya muri Amerika hari ukuntu bari buze kumufata bitandukanye n'umunyaburayi ugiye gushora iwawe kuko abanyaburayi bati abangaba dushobora kuba turi kuri level imwe turabakeneye baradukeneye tugomba kugira uburyo twubahana nubwo twari dufite naho dutandukanira ariko umuntu uturutse muri Afurika we bakamufata nk'aho ubushize nari kumwe n'umushuti wanjye amwira ukuntu ko mu Bushinwa ujya guhenda nk'amakaro akikwirangurira amakaro ifite n'amafaranga ye ariko umushinwa arakureba akubwira ati wowe amafaranga naya uti ni kuri ayo makaro sayangaya si ukabona hari igice adashaka kukujyanamo ariko izi neza ko ibyo ntabwo ushobora no kubihaha isi nuwa ngo ibyo icyo ni kimwe icya kabiri ugasanga hari amatelefoni bakora nk'aya matekino uzabaze nk'umuntu uri mu Bushinwa ubaze ngo tekino zikoreshwa uburyo ziba zinyanyagiye hano muri Afurika ntabwo ariko zimeze mu Bushinwa bakora ikintu bazi ngo gifite isoko runaka bitewe n'ukuntu kimeze n'amafaranga bakabazi ngo iki ngiki dushobora kugihaha cyangwa ntitugihaye bihita binakumvisha rero ngo iyo uvuye mu gihugu kimwe ugiye mu gihugu gikize
ibyo gihugu gikize cyo gifite ibindi bihugu bafata nkaho bari kuri level imwe cyangwa kibarenze bashaka gufata urugero banubaha mu buryo runaka banasinyana n'amasezerano n'uko yana ibinibi nkuko nayo wakwicarana na mugenzi wawe ufite kwezi TV ugahita uhura na Sadio Isimbi hakaba ari byo muri buganire mutaje kuganira n'umuntu ufite umufollower umwe umusubscriber umwe n'urugero wenda ntanze isi hari imishinga mwagirana n'ibitekerezo mwasharinga wenda hari undi mufata ko nubwo turavuga mu kinyarwanda ngo nizi bikazara amaji ariko ibyo nabyo bibaho hari inama z'abakire ziba zidashobora gutumirwamo umuntu runaka unless wenda yabaje gukoropa sibyo kandi ibyo ngibyo ni inegalite ni wana tirel hana hantu wabicikira dufate nk'urugero nka ibyo rero wenda ntararengaho niyo mpamvu uzamanuka uvuye Kimironko ujya Kibagabaga hari abantu uzagera ubone muri kaburimbo handitsemo ngo hams ahead imbere hari hari dodani umuhanda i hams ahead ni abanyarwanda bangahe baza kumva icyo bivuze ufite ibyo bintu byanditse muri kaburimbo byandikiwe byanditse amabara y'umweru guhudura urumva nyine umuhanda ni umukara hariho umweru hams ahead ibintu ubutumwa bugenewe nde umuntu ujya kubukonseva ubwe ngo abwandike hari igihe batanatekereje cyane ngo ari gufasha abanyamahanga ahubwo nyine kumva icyongereza cyabaye ururimi rw'ubusirimu kubera ko ubwongereza leta zunze ubumwe za amerika abo bose bafite icyongereza nk'ururimi hanuza nka vecteur y'ibyabo bararwubaha niba twinjiye muri commonwealth muri 2009 tukaba tumaze nk'imyaka 11 buri wese arimo arakora ku giti cye efforts ituma ibintu nyine byabo bantu tubifata tukabigira ibyabo hahandi ujya gusanga umuntu ukamubaza ukora iki akora mu kigo runaka ngo ndi ngo wenda ngo senior advisor ibintu nk'urugero wamubaza ibintu ukora mu kinyarwanda byitwa iki akamara iminota nk'itanu ataramenya n'ikintu akora ikintu icyo ari cyo kandi ari ikigo amazemo n'imyaka kuko afite izina ujya no muri cabinet meeting cabinet resolutions hari amazina asohokamo ari mu cyongereza kumva wenda muri minisiteri yinguka nawe ukabona ni amazina yanditse mu cyongereza niyo ngo arigiye ntegereza ko bishobora kuba byanagoranye gufata aya mazina ari mu cyongereza bayashakira inyito z'ikinyarwanda imagine mu gihugu cyawe ukabura ururimi rwawe ruciye bugufi ku buryo hari ibintu nyine like uri ntibazi wageze iwawe zasa ibyo na sosiyete yacu iyo umuntu umunyarwanda avuze ikinyarwanda nabi hano abikora babishaka bakumva nk'ubusirimu usanga umukobwa wavuye mu cyaro akagera i Kigali ntashaka kuvuga amashaza neza avuga amashaza kugira ngo ariko urabizi ko bibaho cyane ugasanga kugira ngo abigure kumve ko ari umusirimu utazi neza ikinyarwanda avuga ibishyimbo we mbere ubundi mbere habagaho ibintu bya gushyigikira gushyigikira ni ikinyarwanda isanzwe ariko twavuga ngo ni ugusiporuta ngo gusiporuta ubukwe bwa kanaka ngo ibintu ngo biterwa ngo bidepanda ubu byavuye habaho shifuti kuva mu gifaransa tujya mu cyongereza ubu ni ukudipendinga kwinkarujinga ukumva umuntu ngafana ngo kerisi ngafana manchester urumva ukumva umuntu ngo izishuzi ngo tuzazihanduringa ngo amicably inama y'abaturage rubanda ruri aho ngaho benshi batagiye no mu ishuri turacyafite abanyarwanda bagera muri mirongo imibare muri 20 by'abantu batazi kwandika no gusoma arabizi neza abaturage bayobora ukuntu bameze ariko nyine umuco w'icyongereza waragiye uramutwara so usanga atari umuco uri individual ahubwo ni ikibazo nyine cyo kuvuga ngo iyo mu ruhando nyine rw'abantu runaka bakomeye usanga aribo babaye nka role models b'abadakomeye noneho ugasanga rimwe na rimwe urigana n'ibintu bitari ngombwa cyangwa umuntu ukomeye akumva ko ibintu bye aribyo n'abadakomeye bose bagomba kugenderaho ku buryo iyo batabigendeyeho ashobora no kubafatira ingamba zivuga ngo kuki nitwara gutya mwebwe mukitwara mutyo fata nk'urugero rwa hafi reba nk'ibintu bya covid byaje ubuse nk'ubu ngubu nk'ubu turavuga ngo inkingo turavuga ngo inkingo nabonaga imibare hari ikigo cyitwa African Centers for Disease Control and Protection and Control something like that berekana ko ubu ngubu 70% y'abanyafurika nibo bamaze kuba fully vaccinated gufata doze zose z'inkingo za corona n'ujya i Burayi urasanga imibare iri kuri 66% sibyo n'ujya mu bitangazamakuru by'i Burayi cyangwa byo muri amerika hari ukuntu bagenda bakavuga ngo
mbese ugasanga covid kubera ko haje intuza omicron intuza cyashya variant ivariant cyashya ugasanga barayifashe bayita inyafrika sibyo hano bazahita ngo south african virus kugutyo hakaba mu kumvikanisha hari nkaho afrika yabaye epicentre y'icyorezo kandi ugiye kureba usanga nubundi mibare y'ubwandu n'imibare y'abantu bapfa muri afrika iracyari hasi ugereranyije ni wabo ibyo byatangiye urumva mu kwezi gushize south africa yaragiye iravuga ngo twabonye ubwandu bushya sibyo ariko ntabwo byabaye ikintu cyo kuvuga ngo bayishimire ko ibashije basi kubwira ko ari ubwandu bushya banayifashe wenda gushaka n'igisubizo cyangwa ahubwo ingendo zo muri south africa zose barazihagaritse ngira nka amerika yari ihagaritse ibihugu ngera 2078 byo muri afurika y'amajyepfo kandi ubwo bwandu bwari bwagaragaye muri botswana no muri south africa gusa ariko na malawi yari ifite yari kodingaga cases ziri munsi ya 20 ku munsi nayo ingendo ziva muri malawi barahagarika leta zunze ubumwe za amerika ibihugu by'iburayi european union umuryango w'ibihugu by'iburayi n'ubwongereza ndavuga ubwongereza kubera ko bwamaze kubusohokamo ugasanga afurika nyine kubera ko baravuga bati ubundi se biraga bihugu kujya guhagarika ingendo zijyayo mbese baradufata nk'abantu tujya iwabo tugiye kubanduza katubahagarika cyane ko twumvise ko hari n'akaba ariko niba ntuza nko mu Buholandi niba recording a case ntabwo buzumva ubwongereza wenda buvuze ngo natwe duhagarika ingendo wenda ziva mu kuko bafata nk'igihugu cy'abantu bari kuri levels zidasumbana cyane wasubiza amaso inyuma ajya kureba mu bihe bya sida ndangira ngo mushize bibuka umunsi mpuzamahanga wo kurwanya sida ku nshuro ya 33 icyo gihe sida ni ukuvuga ngo ubu ngubu sida imaze imyaka 40 ibayeho ariko wajya kureba sida ibya sida bigitangira wasangaga abantu bafite VIH bafashwe bashyizwe ku ma red list ni ukuvuga ngo batemerewe kujya mu bihugu runaka abantu bari gushaka asylum ubuhungiro mu bihugu niba ufite VIH ubwo nyine ntabwo bakwakira mu kazi abantu bagatakaza imirimo niba ari ibihugu ariko kubona visa yabyo ugomba kuba uri HIV negative hari bigihari ariko icyo gihe n'ubu ngubu ngira ngo wenda cyane cyane icyo gihe kuko hari abanyafurika bisaba kunga cyane kwerekana impapuro zo kwa muganga zerekana ko wakoresheje nyine check up ibizamini byose kuhagaze iyo basanze uri HIV negative ntabwo ushobora gutuma ubona viza wenda si ngira ngo birabi ni bikeya cyane kuko nk'urugero nkange ibihugu bimaze kujyamo sinzi niba hari igihugu ndajyamo bakambwira ngo kuri nagenda nta ntuza basaba kubyara n'ibya yellow fever ariko sinzi niba hari aho baransaba ibya sida sibyo ko hari naho nigeze kujya rimwe bari bambwiye nyine ngo nzane ntuza ngo kiriya kiniza kino kiri wakoze iriya ntuza check up ya byose wajya ku bitaro runaka ugasanga urabwira mu nkorere ya byose bagahita bakuzuriza utanayikoze kandi utabibasabye utababwiye mu mfasirite gutya ariko ugasanga nyine na follow up yabyo nayo irimo ibindi bibazo byayo so ariko icyo navugaga ni iki kubona viza y'ubushinwa ugomba kuba wahawe mu rwanda wahawe icyangombwa na CHK bitaro by'i Kanombe cyangwa Faisal gusa ni ukuvuga ngo umuyobozi w'ibitaro bya CHK cyangwa ibitaro by'i Kanombe cyangwa Faisal atagusinyiye ikizamini buri kizamini cyose ukagikora kubera ko bazi ko ibyo bintu bibaho ntabwo wajya kwa Kanimba ntabwo wajya kwa Kinyinkwaya kuko bazi ko habaho kwaranje umuntu ukamuperaho kasha akagenda ibindi ni ikizamini buri kizamini ukagishyura ukwacyo ugomba kugira ikizamini ukazana no kwerekana overall resultats zirimo urumva nk'aho ngaho uretse kuba ni ikintu navuga ngo bakoresha cyo kurimita ngira ngo China iri HIV free ntagihabarizwa nagiye muri Qatar usibye ko visa yo uyibona ariko n'ibindi bihugu ngira ngo nkanduze nka za Philippines ziri nabyo nako si na arrive nka Qatar yo ugenda nta n'ibya visa kiretse umaze iminsi 30 niba udafite impamvu yo kugumishayo ubwo nyine uragaruka ariko nyine iyo minsi 30 uyimarayo uvuye hano mu Rwanda nta kibazo ntabwo nibwira ko ari ikintu bigeze bambwira cya VIH akurumva ahantu batanga visa on arrive ari uko uhageze nta nubwo babikomeza kuko urumva bamara kuvuga ko iminsi 30 nuyimara udasabye viza cyangwa se ushatse ikituma ugumayo ugomba gusubira iwanyu nta kindi ariko uri uwanduza ya minsi 30 baba bamaze kwanduza benshi urumva
abonye byo Qatar ntabyo bigeze banshiriraho nagiye Dar es Salaam nabonye ntabyo bazana nagiye Nairobi ntabyo nigeze mbona kandi iyo politiki kuvanga wamaze kwamiza benshi umuntu afite ubushobozi bwo kugenda ubugiye wababanuje gute wagezeyo we urumva nuko urumva tujye aho babigira ndibwira ko bashaka barinda kujya kwamiza abaturage babo n'urugero niba bazingura rwaye kandi ndwara batayikeneye iwabo bakagukumira uri ahangaha iwanyu bivuze ngo ubwo nyine nta muturage wabo ushobora kugera ngo wanduze ariko HIV ntabwo ari indwara yandura wenda mwegeranye cyangwa muhuye cyangwa usuhuje usugeze iwo mwaryama na leta yagukurikira no mu cyumba ugiye kuraramo so icyo nshaka kuvuga rero kumva yuko umuntu ugiye izo mpungenge kuko se umuntu wabo yagiye akajya hanze y'igihugu ko bamwemerera gusubirayo nyine umuntu wabo nyine ni kwa kundi bakubwira ngo wenda ukabona nka Afghanistan habaye impamvu wenda yo kuvuga ngo cyangwa like niba habaye ikibazo nko muri Ethiopia ushobora gusanga habaye ikibazo bakavuga bati abaturage bacu Amerika ikabahamagara France bakabahamagara Abongereza bakabahamagara muze ariko ntabwo wowe ushobora kuvuga umuturage wo muri icyo gihugu tunange yuko mbona nugarije gusa nange nze baravuga bati wowe igumira aho nibashaka bakora se ibyo birakureba urumva nyine igihugu kiba gifite nanone inshingano yo guproteja abacyo kurusha uko giproteja abanyamahanga bashobora no kwemerera ukajya ahantu runaka hari n'ibibazo ariko bazi kuza gukuraho ikintu runaka kiza gufasha bene wanyu kuruta uko babwira umunyamahanga uri muri ibyo bibazo ngo aze iwanyu so hari diplomatic hari ubwo bafite inyungu nyinshi covid abashinwa bazi ko ariho covid yageze bwa mbere bemeraga n'umuntu wari waragiye nk'iyo muri vacance ari yiga mu Bushinwa barabwiraga ngo uretse tuzaba tubireba uretse gato ariko umushinwa niyo ari mu gihugu kiri a risque mu bijyanye na covid yabazaga bakamushyira mu kato k'amasaha 48 agasubira iwa mu gihugu cye urumva wenda ibyo ntabwo twabitindaho ni protection nyine igihugu like ni nk'aho ni urugero mu rugo bose bakubwiye ngo umwana wawe yarwaye covid yarwaye covid ataragera mu rugo ukabemeya akiri wenda akiri yari ku ishuri ntabwo mu by'ukuri ntabwo avuga ngo ntabwo nyuma yinjira ngumayo ushobora kumubwira uti ngwino ujye kwa Kanimba cyangwa se Ashka cyangwa yaho andi hose niba ari ku bitaro bya Nyarugenge ndajya ngusurirayo nguhe n'ibyo kurya n'ibiki then utahe cyangwa uraza mu rugo nguhe icyumba cyawe hanyuma nkwiteho muri cya cyumba bitandukanye n'uko wavuga ntabwo kumva ku ishuri runaka muturanye ngo harimo corona ubwira abana bo kuri iryo shuri ngo muze mbacumbikire iwanjye bisi sahara kandi none tuta navuga ngo turikunda tu hayi muri kamera ya muntu yitaho akita kube akabona kwita ku bahandi niyo wumvise ngo igihugu cyafunguye ambasade mu kindi gihugu se kugira ngo kibe cyitaye cyane ku nyungu z'icyo gihugu kindi bareba ibyacu byatera imbere gute ubwo rero ngira ngo nibyo twanavugaga bijyanye na byose birazira muri level y'ubwigenge igihugu kigenga nyine kigira uko cyimpoza mu gufata ibyemezo kikagira turebye muri mu bijyanye n'ubukungu noneho ese ngubu ngubu ubukungu wavuga ngo urigenga sinabonye ubushize so ubu ngubu imibare iri gutangazwa na minisiteri bifite mu nshingano mu Rwanda igaragaza ko tugeze kuri 71% by'umwenda ugereranyije n'umusaruro mbumbe w'igihugu kandi nyine iyo myenda imyinshi muri yo nyine ni imyenda u Rwanda rufitiye amahanga biroroshye ko gufata ibihugu ufite imyenda cyangwa se usaba umwenda uko uhuye n'ikibazo biroroshye kubyigengaho 100% tuve kuri level y'igihugu tujye kuri level y'igitangazamakuru ku bantu bize itangazamakuru hari ibintu bita censorship kubwira ngo wikore ibi ukora cyangwa self censorship wowe ubwawe ukaba ushobora kwibwiriza kutabikora nta n'umuntu ukubwiye kubera ko ugomba gutekereza nyine ko ugomba kwitwararika niba umuntu yarashinze igitangazamakuru wenda tuvuge ko ari umunyapolitiki kandi hari ibitangazamakuru nyine bitangizwa n'umuntu akagitangiza for political purposes akavuga ati wenda ngewe ndashaka iri ni ishyaka ryanjye rirengera ibi ntabwo wavuga ngo uri umunyamakuru ujya gukora inkuru zijya gusenya bya bindi arimo kubaka kandi ishyaka ari wo guhakaza ari wo guhemba isi ubwo iyo ni ownership ntabwo uzajya dufata urugero ruto sinzi niba gutera inkunga niba gutera inkunga bintu ngiye kuvuga uzabikatemo uzumva ngo abaturage barivovotera ngo uragura amayinite wenda sinjye kuvuga kampani ikigo runaka ngo baragura ngo agahita agenda ngo agahita ashira ngo bando ngo pake ngo ni ibibazo niwe rero uzajya gusohora iyo nkuru kandi icyo gitangazamakuru ba bandi barimo gutukwa bivovoterwa nibo batuma bari kuvuga interinete yawe wenda ishira wowe barayiguha
Kwa sababu kujazito wana harumani sio jazito wasa wakavu kanga tuazivuye au tuazilete, tuvugese kwa imani za yahagazi, so ni ukwa angoni bidii ubudi niwa. Uvuzi kumtani waka, huu ibinujaji hivi ba rumba, mazimisi mbona ba mbelevara vuzebati free Rusia sabajina, kusanga haraban harabanu mbira hivi ba fuzi changu ba muna Amerika, Rwanda ndoto jazito ba ulujira ho complain, ariko bo umunya Rwanda rafunze, bo bari kuvuga ngo, bakicara mu ntego bavuga ngo. Kwemeje ko dusaba ko kanaka afungurwa w'umunyarwanda nabonye n'abanyamakuru bavuga Rwanda rurekura abanyamakuru bafunzwe n'ibiki ibwa bise dependance nyine aho ngaho niho akwereka lack of independence I mean the real independence kubera ko niba Edward Snowden azagenda akajya kumena amabanga runaka ya Amerika bakamukurikirana Studi wewe na nago tuitinda utwese twagiye tuyumva. Haribu yakozeho bavuga batangara bwa yakabaye hakora. Yagiye kubishyirisa. Amerika kiba kibazo. WikiLeaks ibyabaye twari twabonye uri mu Australia nawe ibyo yari ya publishings. Ibihugu bikavuga biti iki ni kibazo. Baravuga ngo ni ikibazo bigase naho byumvikana bitewe nuko ibyo barimo kuvuga ni nabo nubundi basanzwe batanga agenda. Nitangazamakuru tubwira ngo agenda setting theory of the press ugasanga nyine ibihugu bikomeye bisetingira agenda ibikenye kandi rege impamvu navuze ngo ntitubifate nkaho ari ikibazo cyo kuvuga ngo na bazungu cyangwa bakomeye nuko niwe wabifatuka bimanuruka bishyira kuri level yo muri quartier utuyeho uzabaza umuntu utuyehe ngo ntuye ngo kwa mushimire bivuze iki ntago tuye mu nzu ya mushimire ntago ari umwana wa mushimire ariko aturanye na mushimire so umukene iteka nyine umukire muturanye niwe I ngo korera he ngo kwa rubangura ariko wari bugasanga ntambe rira nyubako ya rubangura nakantu karaho ariko arabizi ko nugera kwa rubangura birakorohera kugera iwe isi no kuvuga ngo rero umunyamerika nawe ntibizagutangaze avuze ngo mu Rwanda mukora ABCD kandi wenda ukabushobora kuba wajya Guantanamo yaragereza yabo iri muri Cuba ugasanga haravugwa ibindi birenze umunyamerika atazicara muri parliament yabo ngo bivuge nkuko avuga kuri bino byo mu Rwanda Nuhu ibyo waruvuzeho bya Rusesa abagina nyine bazamagana ibya Rusesa abagina kuko baravuga ngo iki gihugu turimo kubwira nitwe tugitunze budget y'u Rwanda ngira ngo turacyafite hejuru ya 30% by'amafaranga aturuka hanze igihe rero utari igobotora ngo ube independent economically political independence yawe nayo iba iri questionable niyo mpamvu ibi biri bavuga bakabikora hano bakabibwira wenda u Rwanda bakabibwira u Burundi bakabibwira Tanzania bakabibwira Kenya bakabibwira nde ntabwo bapfa kubibwira ubushinwa oya kubera ko ubushinwa nabwo baravuga kwanza bo babwaragiye bugashyira na policy inabwemerera no gukora ibintu byose bukora butabatezeho amakiriro cyane kandi ntugire icyo baba gifatika kuko uzasanga wenda hari amasite n'urugero nkangaha menshi kwa accessinga mu bushinwa bigusaba kubukoresha VPN iwabo barayafunze kandi bakayafunga bafite ahandi hantu kwango bafite ahandi bahungira niba WhatsApp bimeze gutya bagamije chat yabo niba bafite kuburyo ntago ari ibintu bikomeye wabo ko bavuga ngo wenda Al Jazeera barayifunze France 24 bagafunga ibintu byose bavuga bati birimo wenda icyo biti wabo ngo propaganda yo kwangisha wenda abaturage b'ubushinwa kubangisha ubutegetsi bwabo no kubera ko bahanganye so ubundi abashinwa bo bashaka ko abaturage badasobanukirwa amahame ya gikapitalist urumva ubushinwa bufite komunisme yabo kandi uko bitangazamakuru bitera imbere niko n'abaturage rimwe na rimwe bagumuka ku mareta runaka bitewe n'ibitangazamakuru na politiki cyane cyane urumva itangazamakuru mu muyoboro w'ibitekerezo bitandukanye ubushinwa rero bwo bukarinda abaturage babo kumenya ibyo bintu biri kuvugirwa hanze kuko bwo baravuga bati uyu ni wo murongo abaturage bagomba kugenderamo ugiye kureba kuva ku bihe by'aba Ebashanka Isheke sinzi nibo muzi na mabaze donc ego hari kitwaga Republic of China ngira ngo yayoboye ubushinwa kuva mu gihe za 2020 kugera muri 1999 uwo
Chiang Kai-shek arangije arwana na Mao Zedong muri 1949 nibwo Mao Zedong abanamuta Mao Tse-tung yafashe igihugu ibitano bari ko mintang byari shaka rya nza rya Chiang Kai-shek arihungishiriza muri Taiwan irana ara ya ofet ubushinwa bifata nk'intara yabo ariko Taiwan iyo ivuga ko ariyo gukigenga ariko ubwo kuva ku 1949 ariko zanga re buryo ubushinwa buryo bari protecting n'umwe wavugana bi Taiwan ubona nibintu byinshi ubona ushobora kubona ibintu byakozwe muri Taiwan ukasanga made in Taiwan ariko mu byukuri ubushinwa bayifata nk'intara iri mu gihugu nyine muri Republika ya Gikomunisiti y'Abashinwa niko bayifata ubundi urumva n'ubundi imbere bikiri Republic of China kuko n'ubundi ubugiye Republic of China yego Republic of China Taiwan itwa Republic of China noneho igihugu cyose kikitwa ni Republika ya Gikomunisiti y'Abashinwa ngira ngo ni Republique Populaire de Chine ugwenda bitewe n'indimi ariko ubundi ugiye kureba bakuzamo ijambo communisme ari Republika ya Gikomunisiti urumva kubera ko ntuza communisti urumva bavanga n'ishyaka ryabo no kuvuga ngo ntuza Taiwan n'icyo gihe ikiri muri Republic of China ubundi mbere kugiye cya Chiang Kai-shek igihugu cyose kitwaga Republic of China Mao Tse-tung aje niwe wagihinduriye izina akita izina yari afite ry'ishyaka rye urumva rishamikiye ku ishyaka rye noneho wa wundi wahungiye muri Taiwan Republic of China ayimurirayo so Taiwan sigara ariyo yitwa Republic of China urumva ariko icyo twavugaga ni ukuvuga ngo ubushinwa nyine nk'igihugu gikomeye gifite ekonomi nibwira ko hari ibintu byinshi badashobora kuvuga abanyamerika cyangwa abanyaburayi cyangwa bavuga ubushinwa bwa on s'en fiche ariko babivuga hano iwacu bikaba ikibazo kubera ko iwacu uravuga uti first of all nibwo byaba bibangamiye ubusugire bw'igihugu n'ibiki n'ibiki ariko ugasanga still babantu urabadepandaho nk'ubushinwa nk'itangazamakuru zinabona amerika irinenga nta tangazamakuru navuga ngo ritagengwa na leta ribaho mu bushinwa ntabwo ribaho nuvuga ngo ritangazamakuru ukuntu ryubatse riri ku rwego nk'ubwo nakita nk'akagari umurenge akarere province nushinga ikinyamakuru tuvuge nka Star Times ni y'abashinwa irigenga ariko buriya leta bije yayo leta iminara y'amafaranga ni ukuvuga ngo ikintu cyose wakora mu bushinwa niba cyemewe n'icya rubanda ni ukuvuga ubushinwa urabona mu ishyaka iriya shyaka ryabo Chinese Communist Party poste yo mu ishyaka nibo uri umukuru w'ishyaka iba yubashywe kurusha kuvuga ngo uyoboye igihugu nk'igihugu buriya abantu benshi bibwira ko habamo abantu benshi habamo abantu bakeya cyane kuko abantu benshi bibwira ko haba ishyaka rimwe ridomina bivuga ngo umuntu wese aririmo oya ribamo abajeniyo ribamo abaherwe abanyabwenge abanyamafaranga abantu bari freemenshi gusa kurijyamo muri make uba uhawe igarade ntabwo uvuga ngo uri ishaka wese arijyamo oya ahubwo ryo yari gushaka urijyamo iyo rikwemera iyo uri muri kategori y'umuntu ryakwemera ryakenera ku buryo niyo ujya kureba uburyo abayobozi babo batorwa nka perezida atorwa n'abantu basobanukiwe neza sisiteme y'igihugu bari influential rega urumva nyine ubushinwa bubatse modele y'imiyoborere iwabo ijyanye n'ibyo bo bashaka uje muri Afurika usanga henshi batubaka ibintu bavuga ngo abaturage bashaka ahubwo bubaka ibyo ubatera inkunga cyangwa wa wundi ubafashe economic ma na politique ma ari ibyo we ashaka urumva dufate nk'urugero urabona nko muri ubushinwa ntabwo wagira ngo ujye kubabwira wenda demokarasi si byo ariko demokarasi ya ngira ngo yatangiriye mu Bugereki irakwirakwira iraza iburayi niyo bavuga muri Amerika niyo bavuga uzasanga nk'ubuntu urugero tuvugishije ukuri ubu ngubu hari umuntu wakubwira ngo ntakunda amatora se na wa wundi uzi ko ari buyibe arabizi neza ko agomba kuyakoresha si byo n'umuturage akaba abizi neza ko kugira ngo umuyobozi mwemere ni uko ngomba kuba natowe si byo ariko reka turi uretse gatoya tutararenga wowe ntaza no kubyibagirwa abaturage muri Afurika baba basobanukiye inshingano z'umuntu bagiye gutora ugira ngo babe ari bangahe ni bake cyane baba bazi ngo niba ngiye gutora wenda meya cyangwa ngiye gutora nde cyangwa ngiye gutora uko bamwita bitewe n'igihugu cyari cyo akaba asobanukiwe dufate n'urugero rutoya ejo ndi batora abameya usika nuwe shajya postinga yuko ari muri njyanama nabonye uburyo abantu bagiye bambaza ibibazo ngiye nshobora kuba narabisobanukiwe kubera akazi nkora ariko abantu babimbazaga ni abantu b'intelektuwere bamara lisansi ubu ni ese nk'umujyanama
ngo atorwa ngo nise ngo umwanya ngo mu karere guhemberwa kusanya ntibabizi ntibazi isanzwe hagati y'umujyanama na meya ntibazi uburyo meya atorwa mu SMA atorwa n'abaturage yego ariko indirectoma kubera ko abaturage batora abajyanama kuzagira ku rwego rw'akarere abo bari mu njyanama y'akarere bo bakitora mu nyobozi irimo meya n'abavisi meya abaturage benshi n'ubu babona meya bakoma meya abaye uyu batasobanukiwe inzira bicana subira muri abaturage bafashe ibiseke Mm. 2015 ingingo y'ijana na rimwe kamubaza ijana ivuga iki ntayazi ijana na kabiri ntayazi azi ijana na rimwe urumva kandi constitution ubundi ni ikintu gikomeye kandi ikintu kigeje hari uwo ngiye twigeze kuganira nyuma azi ko ijambo ingingo y'ijana na rimwe yari ikibazo azi ko ubungubu nta ngingo y'ijana na rimwe iri mu itegeko nshinga azi ko barayamaganye ni ukuvuga ngo hari ukugira ngo ingingo y'ijana na rimwe rwose y'ikibazo iveho ntabwo azi ko ubungubu sitiri hari ingingo ijana na rimwe iri mu itegeko nshinga we yumvaga ko ahari kuba ijana rirenzeho rimwe ari bo ikibazo arashaka kuziga we azi ko ingingo zagarukiye ku ijana ko ibintu byo kurenza ijana akageza ijana na rimwe ari ikibazo we ni nk'uko yabyumvaga urumva rero ni ikibazo ni ukuvuga ngo hari ugusanga hari sisiteme yubatse ukuntu ariko mu by'ukuri n'abayishyizeho atari ko bakifuje ko ibintu biba bimeze wenda I think kuko ni urugero se ubwo uzajya kumbwira ngo umuntu aragiye aratoye utoye umujyanama urana nk'ubu ngubu batuye bajya utora abajyanama akaba batora meya sibyo ariko intumwa za rubanda ziri muri parliament umuturage ashobora kuba atazizera ku buryo yavuga ngo cyangwa sinzi niba ari kuvuga ngo atazizera ahubwo wenda sisiteme idahari ku buryo zitora perezida ukumva nka bije y'amatora miliyari n'amamiliyari agenewe amatora urimo gutora perezida kandi mufite n'intumwa zanyu za rubanda ariko mukaba mudashobora kuzibwira ngo zibatorere perezida kubisa naho ubwazo mutazi niba mutazi niba muzizeza akaba zibatorera n'amatora akarangira adatwaye amafaranga menshi ayo mafaranga ari bwubaka imihanda ari bwubaka amavuriro ari bwubaka rerere ibintu byinshi ariko amafaranga yose abantu bashyira mu bintu nk'ibyo ngibyo mu by'ukuri bafite n'intumwa za rubanda ariko izo ntumwa za rubanda nazo simbizi ngo ziba zibizeye kangahe cyangwa bazizeye kangahe bafite urumva rero ugasanga abaturage urumva hari ikintu cyo kuvuga ngo amategeko yatwa tuvuze by'amategeko n'abanyarwanda bangahe bajya basoma uruko itegeko risohotse akajya kuri buri cyangwa nareke gusoma yose avuga ati jyewe amenye imihigo z'ingenzi niba amenye ko itegeko rihari gusa niba ari nk'umuntu mbese amenye ngo simbizi urumva hari sinzi ko umuntu yabivuga ni ukuvuga ngo umuco wo gusoma amategeko ntabwo tuwufite kandi hakaba mu principe y'amategeko ivuga ngo nil ne sanse ignorer la wa nta muntu wakwitwa ko atarize biraguhana urumva niba ngo niba gufata warenze ku ngingo runaka uko yanditse ubwo nyine uri umunyabyaha barakuvana muri ribu ubushinjacyaha urukiko mageragere cyangwa nsinda cyangwa hehe ujye kumva RCS irimo kuvuga ngo iri amagereza ari overcrowded yaba arimo abantu barenze ubushobozi bwayo bivuze ngo hari abantu benshi bafunze batakabaye bafunze hari abantu benshi bafunze kubera ko bakoze ibintu batazi ko bishobora kuba ari n'ibyaha kubera ko first of all amategeko yasohotse ese amenyekanishwa gute ese imigandi iba bajya kandi amategeko asohoka ku igazeti ya leta biteganyijwe ko n'aba 2024 ku ijana batazi gusoma no kwandika nawe agomba kuba yazi cyane nawe agomba kuba yazi nawe ugasanga abafungwa cyane atari n'abo ngabo oke hari abo ngabo batazi kwandika no gusoma abo nabo bafatwa nk'aho bayamenye kandi nta mekanisme ariyo kuyamenyekanisha tubyemeranyeho hari noneho n'abantu baba bararangije na kaminuza ariko ibintu byitwa ngo ni ugusoma wenda ari busome note za mwarimu ari bujye kuri wikipedia bitewe n'akazi akora agasoma ibyo ariko akaba ibintu byitwa ngo ni amategeko ariko ibibazo umuntu ufite lisansi muri leadership ariko umbaza ngo nonese ngo bano bameya umuntu kubona abantu ngo bajyanama ngo barabishakira iki ngo bazamuriariko ngo umwanya nibwijeho bwa mbere afite azire muri leadership abajyanama b'akarere n'igihe bamaze ngo yego impamvu uyu mwaka byamenyekanye ni state za whatsapp barazitwitse kandi urumva ndibuka muri 2018 iriya filime ya BBC Rwanda's Untold Story njya muri kaminuza imwe ntaza kuvuga izina wenda atagira umuntu wumva ko ndi kuyikorera anti kampanye noneho nsanga hari bisi iparitse iri gutwara abantu bagomba kujya kwigaragambiriza hariya nuza IPRC ya Kicukiro niho bisi zajyanaga abantu noneho umukobwa arambaza none se ngo bari kujyahe kuko nyine iyo uri umunyamakuru baba bazi hari nguzo utuntu twinshi oke wenda navuga ngo nako nari nkazi we atakazi ubwo hari byinshi baba baturusha natwe tutazi sibyo
hano tumaje kwigaragambya kwigaragambya mu bikise ya filimi yes ya BBC yibikise sinumva na had no idea what was going on kandi yarashize ibyumweru filimi sotse ko filime nabwo yasotse ngimyigaragambya nkejo ya BBC nabwira tari filimi basohoye ivuga kuri genocide amateka ibiki biki so yateye ikibazo niyo mpamvu bari kwigaragambya ngwengwingo yasohotse byari so kandi umuntu amaze igihe mu gihugu ibi ni ibintu mu bitangazamakuru nibyo bintu biri kwandikwa ariko nta kintu kimwe azi kuri ibyo sindi ntuza nta kuri ryayo nigerera mu yindi kaminuza nanone kandi ngo ngo yarimo yandika yarimo mu byo ngira ngo arimo yandika igitabo agiye gusoza umwaka ari mu wakana ngira mu yindi kaminuza sindi umuntu nabwiye ngo nta kuri ryayo yeguye yari perezida wa sena urumva Special envoy ushinzwe East Africa. Kuki utajya wenda special envoy muri America ushinzwe wenda nka za Los Angeles ari nk'umunyarwanda cyangwa se tuvuga umunyangora cyangwa umunya South Africa uburi hariya ushinzwe ibice runaka cyangwa wenda ngashinzwe gukurikirana ibya politiki ya Canada America na Mexico kubera iki kuki bo usanga dufite envoy special wenda Union Européenne ushinzwe politiki ya Afrika y'Amajyepfo ibintu nk'ibyo ngibyo hanyuma twajya muri amatora twavuze sindabona ibihugu byacu bya Afurika byohereza indorerezi zigiye kureba imigendekere y'amatora muri Amerika muri Belgique sibyo ariko twebwe hatabonetse indorerezi z'abanyamahanga amatora ntiyaba nyine urumva hari ikintu nyine uravuga ngo kubera iki ujya kumva ngo umuntu ngo intumwa ngo ya Amerika ngo idasanzwe mu karere k'ibiyaga bigari n'urugero urumva ukumva ngo umuntu ngo wa Amerika mushinzwe ibibazo bya Afurika urumva umuntu wo mu gihugu washinzwe ibibazo by'umugabane urumva kandi ushobora no kureba ugasanga nabyo ibibazo by'umugabane abifite mu kuboko urumva none urumva ariko impamvu bidatangaje ibyo none se uzajye kumva nk'umuntu mu mateka twumva ibyo tubona ubu ngubu ukumva nk'umuntu niba ashaka kujya ku butegetsi ahantu agomba gufata indege iri bumujyane we na cyane cyane biraho byo muri West Africa igomba kumujyana mu Faransa akajya kwicara yakumva niba bamuhumeka cyangwa aramutse agiyeho bamushyigikira baramuhamagaza cyangwa we abahamagaze nako abasangeyo bagira ibyo baganira hanyuma abishobora ku butegetsi bwe buzaramba wenda bagira n'ibyo bamwizeza bagira n'ibyo bakorana n'ibiki twagiye tubibona amateka ya baraba ba Jean Bedel Bokassa ure wa Central African Republic aba na barabamubanjirije yewe banuza ba ba Barthélemy Boganda nubwo nawe yaje no kurangira bana muhanuye mu ndege nyama ni benshi urumva impamvu rero tutabitindaho nubwo no kutabitindaho ari ukubitindaho uzumva nk'inama ndibuka president muri 2014 mu kwa gatanu perezida wacu Paul Kagame muri ririya hema ryanuza rya Kigali arimo kuvuga ukuntu nyine muri Afurika hari ibibazo bya leadership icyo gihe hari ibibazo bya South Sudan hari ibibazo bya Boko Haram muri Nigeria ngira ngo icyo gihe yavugaga ibyo ngiye kuvuga hariho nanuza yari mu ntabwo yari kuri pano ariko pano hariho ba Olusegun Obasanjo niba nibuka neza amasura Olusegun Obasanjo Donald Kaberuka Louise Mushikiwabo bavuga kuri ibyo bintu bya leadership aravuga ngo nyine Afurika ifite ibibazo by'imiyoborere aho abantu badashobora kwicara ngo baganire ku bibazo byabo ahubwo bakaba bagomba guhura muri mu gihugu runaka kiburayi kugira ngo babiganire bakumva ko bagomba kujya mu Bufaransa ni amagambo yavuze ngo for a photo opportunity ntabwo duhari ngo dukemure ibibazo by'abaturage ahubwo tujye urumva niba abantu bashobora kujya kuva muri Afurika bakajya mu Bufaransa kuganira ibibazo bya Afurika ikibazo urumva niyo mpamvu uzumva rero ngo France Africa Summit can you imagine a continent of 50 something countries byatumijwe n'igihugu kimwe bahuriye iwabo bagiye kuganira ku bibazo ngo by'imikoranire y'impande zombi igihugu cyatumiye umugabane wumve ngo Russia Africa Summit nta n'imwe ndabona muri zo zombi yabereye
muri Afrika zibazabereye muri ibyo bihugu China Africa Summit ubwongereza nabwo burabigera no abanyamerika bakabigira one country summoning the whole continent muze mudusobanurire are you ready to cooperate with us muri ibi bise urumva nta na bargaining power ibihari ariko nibyo twahereyeho nyine igihugu kitarazamuka ngo kigire abaturage babashe kumva ko future y'igihugu iri mu maboko yabo nyine undi uhanze araza akabayobora akabadomina sumva ngo ibihugu byo hanze biraza ngo bigasenya ibihugu byo muri Afurika ariko henshi ntago ari umunyaburayi wizira cyangwa umunyamerika cyangwa uwo mushinwa n'ukuboko kwe gutya araza akakomeramo weteho inyungu zari turi batanu turi famiye dufate nk'urugo nka Libya nka Gaddafi Gaddafi wumvise ngo abantu ngo barwaye ngo ubutegetsi bwa Gaddafi bashyire bita ngo ni ngo Sente Conseil National de Transition niba nibuka neza mbese bakigira ikibazo ngo cya Libya ariko ntabwo cyari ikibazo cya Libya cyari ikibazo cya kinyungu z'abandi bahanze wenda Gaddafi yabangamiye ariko ubwabo baje ariko wenda Libya aho bitandukaniye gato ni uko boherejeho n'ingabo za bashatse kubanza kunyuza muri UN Security Council ubushinwa ngerawo n'Abarusiya barabyanga utandi iraza niyo yagiye kumukuraho ariko ni ibintu kankwere ukuntu abanya ino batubwira ibintu bya demokarasi baba bateguye hari dokumentari nabonye igaragaza ko nubwo batubwira ngo ni demokarasi kuko kugira ngo perezida w'umwirabura witwa Barack Obama ajye kuyobora Amerika ibyo byarateguye ko ari umuntu ushobora kuhika Gaddafi yitwikiriye ko ari umunyafurika abanza ze abanyafurika bumve ko ari mugenzi wabo bamwiyumvemo umuntu ufite uruhu rwirabura hanyuma azabarangize ariwe kuko iyo ugiye kureba ibintu byakorewe Afurika ku gihe cya Obama ushobora kuba ari bwo hakozwe ibintu byinshi bijyanyije ubugani wa Afurika ku gihe cy'ubutegetsi bwa Obama wambwira ko ari demokarasi gute kandi bo barateguye bagasanga umuntu ushobora gukora biriya bintu uzajyaho atowe n'abaturage ni Obama erega hari ibyo bakora wenda twagenderaho hakaba n'ibyo bakora mu by'ukuri bitanatubereye hakaba ibyo bakora bitandukanye n'ibyo bavuga hakaba ibyo bavuga badakora so ariko byungira ngo tubihuriyeho nk'ibihugu byinshi ntabwo wenda bavuga ngo ni iby'abo banyamerika cyangwa nde gusa wenda icyo bo baturusha iwabo baturusha ko bubaka ibintu bareba igihe kirambye bakaba bashobora kwicara uyu munsi 2021 batekereza ngo igihugu cyacu kizaba kibayeho gute mu 2070 cyangwa n'ijana noneho ugasanga bari kubitegura uyu munsi icyo gihe nta n'umwe uzabakiriho ariko bakaba bazi neza ko hari umuntu uzaza abikomerezeho nyine bakubaka sisitemu igomba kugera icyo gihe ku buryo niba uzareba nko muri Amerika ushobora kumva umurepublikani afite ibyapa n'umudemokrati kuva mu itangazamakuru ngo byashyushye ariko nta n'umwe ushobora kumva ari kuvuga Amerika nk'igihugu nabi bizatandukana hano muri Afurika urumva uzajya kureba usange ibintu bya hano muri Afurika none se sisiteme nyinshi zo muri Afurika ntubona ko wenda nuko hari aho hari abamaze gutanga ingero hakeya z'uburyo ubutegetsi bushobora gusimbura mu kandi nka Tanzania ubona ko baragerageza cyane ariko hari ahandi usanga nyine buri ubutegetsi cyangwa se n'igihugu gihinduka kuko ubutegetsi buhindutse none se nka Samia dufate nk'urugero Tanzania wenda uratanzeho urugero Tanzania yatangiranye umugabo wita Julius Kambarage Nyerere abona ubwigenge bw'ikitwa Tanganyika uyu munsi tutavuga ko kikiriho ariko ubwo ni mainland Tanzania ubwigenge yarabubonye tandatu kangahe nyuma y'imyaka mikeya ubita Sheikh Abedi Karume abona ubwigenge bwa Zanzibar barabihuza bakoramo igihugu kimwe bakita Tanzania Tanganyika Zanzibar Tanzania babishyiramo ngo bivuge ikigenehe sibyo tandatu kane Nyerere barabiyoboye nane gatanu ari ku butegetsi asimburwa na Ali Hassan Mwinyi ayobora kugera 95 ngo ni za manda zabo z'imyaka 10-10 Ali Hassan Mwinyi avuyeho agiyeho Kikwete na Kontuza Benjamin Mkapa 95-2005 Kikwete 2005-2015 haje Magufuli 2015-2021 abarapfuye afata abo bose uko basimburana wigeze ubona uza ukabona wena nk'igisirikare azanye iki oya buri babona ko bambari stable ariko hari ibindi bihugu uzajya musange buri muperezida uriho aba yifite sisiteme yiyubakiye igisirikare cye igipolisi cye ibintu bye yagenda undi nawe akaza agashyira hasi byose akaza nibye urumva mu by'ukuri ntabwo bavuga ngo kiba ari igihugu kirimo ntabwo kiba ari igihugu iba ari sisiteme y'igihe runaka igomba kuvuga akaza indi
so ni ntuza ni urumva aho ngaho igihugu ntabwo gipfa gutera imbere ari no mpamvu nyine uzajya kureba usange kandi ubuzasanga n'ama business usanga ama business nyine nayo haraza nyine akaba ari ama business agomba kuba prosperous mu gihe runaka cya system runaka yagenda akajyana nayo ugasanga nyine igihugu buruko haje system nsha igihugu kigomba kumana nkaho gitangiye kwibaka bundi bushya ubwo rero navuga ngo icyo barakiturusha ubu bakama systeme wenda tujye no ku bukoloni basubona bataratwubakiye systeme nziza ibafasha cyane y'amadini yego baragiye baratwubakira uyu munsi umutagatifu umuntu amufata nk'umuntu urenze ariko nk'uwakumva wiherereye cyangwa nk'ahantu abandi bumva urimo kuvuga ku mukurambere wawe umusenga yafata kurimo gusenga amagini ni ibishitani ariko umutagatifu wabo cyo papa reka dusoze tuvuga ngo ese ubukoroni tuzabugumamo cyangwa se kugira ngo tubuvemo birashoboka byashoboka biciye mu zihe nzira birashoboka ntibisaba ko nk'igihugu ubwacyo abantu bakunda ibihugu byabo tu sibyo impamvu uvuga ngo birashoboka ni uko ibibazo byose ubona dufite uyu munsi no muri Afurika sinibwira ko birenze iby'abanyaburayi bari bafite mu binyejana byashize abanyaburayi banyuze mu bihe nibwira ko Afurika itaranyuramo banyuze mu bihe tuvuge wenda nko kuva mu 1799 Napoleon Bonaparte yideklara nka konsil w'Ubufaransa hakagera mu 1804 agataho ayigira empereur umwami w'ubwami w'Abafaransa kugera mu 1804 kugera mu 1814 ubwo yari umwami ngo ubwami icyo yarwanya intambara zikaze zo gufata Europe akazigira nkaho ari nk'intara z'Ubufaransa akajya afata mubyara wanjye yoboraha muramu wanjye fataha bla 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 ibihugu asa naho imipaka y'ibihugu yavuyeho nyine byose byarabaye nk'ibihugu by'Ubufaransa urumva ibyo byararangiye bakora iyo bita ngo Congrès de Vienne barongera baca imipaka nubwo yari yahunze bamunesheje arongera aragaruka ariko byarangiye nyine bamunesheje Napoleon n'Ubufaransa ibihugu biragenda byisubiza uduce twagiye dutakazwa twagiye twomekwa ku Bufaransa kugiye cya Napoleon ibyo biraba urumva yadurumbanyije uburayi bwose ejo bundi mu 1939 se na Hitler se ahereye muri Pologne nawe ntiyagiye akamara imyaka itandatu uburayi bwose yarabugize nk'aho wari usibye Bwongereza burimo amazi hakurya ariko ibindi bihugu byose twavuga ko yari yamaze kubinya reba intambara zose zabaye za World Wars intambara zanu z'isi zashenye uburayi cyane zashenye wenda Amerika niyo yaguye yasaga nayo iprofitiramo kuko ntibyigeze bibera ku butaka bwabo usibye birabirwa byabo bya Hawaii byatewe ariko nabwo ubwo baratatse bacuruzayo hegemoni like igihugu nyine gitera imbere kubera intambara zagiye zibera ahandi ariko kuba uburayi munsi afite European Union isa n'ifite ijwi rimwe ku bintu byinshi ntabwo ari uko mu by'ukuri badafite ibyo bigeze gupfa mu bihe byashize ntabwo ari uko batanyuze mu bibazo ntabwo nuko bice baravuga ngo tubiganire tubicoce tuyi bakagira spirit yo gukorera hamwe nka continent munsi bakaba bateye imbere naho twebwe nyine muri Afurika usanga nyine umuvandimwe ari uri kwicisha undi muvandimwe niba umuvandimwe abangamiye inyungu zo hanze nyine ubwo baranyura kuri ugasanga nyine iyo mindset tugomba kugraduatinga nyine tukayirenga tukumva ko nyine tugomba gukunda ibihugu byacu tukumva kandi ko uzareba uzasanga gukunda ibihugu nanone biza muri nuza kuko uzasanga hari ibintu byinshi ikiganiro reka tugisoze reka ngushimire nshimire Mukiza Janvier Popote nshimire ku mwanya wafashe ndetse n'ibitekerezo wadusangije nshimire kandi n'abakurikiye ikiganiro twavuze ku ngingo nyinshi mu buryo buvunaguye buriya wenda butatsagira tuganira kuri topics zimwe na zimwe kuko hari aspects zisaba ko umuntu azinjiramo agace ukwako so nakwibuza gukomeza kugira ibihe byiza ndetse no gutera imbere mu buzima bwawe bwa buri munsi urakoze mutayangamare